Namakuru meza, namakuru ashyushye kandi namakuru ashimishije abanyarwanda twese muri diaspora, abanyarwanda cyane cyane dutuye mu gihugu cy'Ubwongereza aho turi imicungararo yose tumerewe neza kuko dushimishijwe n'iyi nkuru. Uhisemo neza wowe uhisemo igicaniro TV twaye karibu. Tugiye kubagezaho amakuru yihutirwa kandi amakuru aje nonaha, amakuru ashimishije. Uyu munsi turagira ngo tubamenyeshe ko muri Lancaster House, aho ngaho naho Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza ikorera, hakaba kandi hakorera ibiro by'umuryango wa Commonwealth. Ambasada rero High Commissioner Johnson Busingye yerekanye impapuro zimuhesha uburenganzira bwo guhagararira u Rwanda muri iki gihugu, no kuvuga muri UK. Akaba rero yabonanye na Victoria Busby, akaba ari Director for Protocol and the Vice Marshal of the Diplomatic Corps. Uyu Victoria Busby akaba kandi afite title ya OB, Officer of Order of the British Empire. Ubwo rero yamushyikirizaga impapuro zimuhesha uburenganzira buhagararira u Rwanda muri iki gihugu, bivuga ko yatangiye imirimo ye. Ubundi mu by'ukuri iyo umaze gutanga izo mpapuro muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, biba bikwemerera gutangira akazi kawe, hanyuma hakazakurikiraho ko noneho umwamikazi w'Ubwongereza Queen Elizabeth wa kabiri akwakira ku mugaragaro. Abaza rero kubyuriraho bavuga bati ntabwo rwose yabonanye n'umwamikazi cyangwa ntabwo yabonanye na Prime Minister. Ibihuha ntibize kugira ngo biyobye abantu, abo n'abana ashobora kubonana nabo kandi yatangiye akazi ari mu kazi. Ntaho bihuriye no kuba atemerwa cyangwa yemewe, icyangombwa n'uko atanga impapuro ze zimuhesha uburenganzira bwo gukora. Ibyo rero abanyarwanda tukaba tubyishimiye cyane kandi tumushimira nawe ubwe. Ikindi kandi abanyarwanda turi muri UK twiteguye gukorana n'umuyobozi wacu mushya cyane kuba mwari muduteze yombi. Aya yari amakuru yihutirwa nk'uko tubibemerera bya buri munsi ko tubagezaho amakuru y'imvano. Murakoze.